Iyi ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru ibabaje cyane, ni inkuru rwose navuga yuko ari inkuru igiye kubabaza abantu benshi cyane. Muramuzi umuvandimwe Mitsutsu yararwaje mu bitaro, ni umuvandimwe witwa Desire. Kano kanya twakiriye inkuru y'incamugongo itubwira yuko amaje kwitaba Imana aho yari arwariye mu bitaro mu buryo butunguranye cyane. Ni umuvandimwe wari umaze igihe kirenga umwaka umwe n'iminsi mikeya arwaye, ndetse indwara yari yararwaye ikaba isa nk'iyari yarabaye amayobera. Ariko ejo bundi nibwo Mitsutsu yatangaje yuko indwara yari yarabaye amayobera yamenyekanye, cyangwa se bamenye izina ryayo, ndetse ko bari batangiye kumuha umuti, ariko yari yirinze kuvuga iyo ndwara iyo ariyo. Mwarabyumvishe mu kiganiro yakoreye kwa MI Impa cyangwa se kwa Irene, ariko Mitsutsu yari yirinze kuvuga izina ryayo. Kugeza amagingo aya rero, kuri uyu munsi w'umuganura, twakiriye inkuru y'incamugongo itubwira yuko uyu musore rwose Desire, murumuna wa Mitsutsu, amaje kwitaba Imana mu buryo butunguranye. Rwose iyi ni inkuru y'incamugongo, abantu benshi ntako batagize, abantu benshi mu by'ukuri baramufashije. Mitsutsu yaratatse, abantu benshi baramwumvisha, abasitari benshi baramwumvishe. Mwagiye mubona ba Scovia bagenda bigarukaho, mwagiye mubona ba Kiramani baza kumusura, mwagiye mubona kabisa abasitari benshi batandukanye bamuzi inyuma, bavuga bati: "Kabisa turi kumwe nawe muri bino bihe byawe bikomeye." None rero dore se niko iteye, birangiye byanze, umuvandimwe wa Mitsutsu birangiye yitabye Imana. Ku bantu mwagiye gusura umuvandimwe wa Mitsutsu mu bitaro, ndetse no ku bantu muri kwitegereza kuri aya mafoto, murimo murabona ko rwose afite ibikomere ku mazuru, ndetse murabona ko rwose bamupfutse, bigaragara ko rwose yari arembye cyane. Ni indwara mbi, ni indwara ngo yari yarafashe igice cy'umubiri, by'umwihariko ku mutwe, none ikajya igenda imunga gake gake. Abaganga bapimye kanseri barayibura, bapimye indwara nyinshi cyane rwose bazi ko ari ibyorezo barazibura, hanyuma iyo ndwara ikajya igenda imumunga. Mu minsi yashize mwumvishe ko Mitsutsu yavuze ko rwose uyu muvandimwe we yarageze ku rwego rw'aho izuru ryavagaho, ukajya kubona ukabona igice kimwe cy'umubiri, by'umwihariko hafi y'umutwe, gitangiye kugenda kivaho. Mitsutsu atangaza ko ari ibintu bikomeye cyane, ariko nyamara ejo bundi Mitsutsu yari yatangaje yuko iyi ndwara yari yamenyekanye, ariko nyine birangiye byanze, uyu muvandimwe birangiye yitabye Imana. Ku itangazo cyangwa se ku butumwa Mitsutsu yanditse ku mbuga nkoranyambaga, yanditse agira ati: "Uruhukire mahoro papa, ndagukunda cyane kandi nzahora rwose ngukunda pe, uri intwari y'umuryango. Ndashimira mwese twabanye muri uru rugendo rutagenze neza, Imana izabahe umugisha." Yo, urumva rwose ko ari ibintu bibabaje cyane. Ubu ni ubutumwa Mitsutsu cyangwa se Kazungu Emmanuel yanditse ku mbuga nkoranyambaga, agaragaza agahinda atewe no ku muvandimwe wagiye, cyangwa se no ku muvandimwe wiyitabye Imana, nyuma yo kunyura mu bihe bikomeye cyane byatumye afata icyemezo cyo kugurisha imitungo ye irimo isheni ya YouTube. Murayizi kabisa, Mitsutsu Empire, ifite aba subscribers bagera ku 360,000. Rwose urumva ko ari shene ikomeye cyane. Hanyuma kandi muri bino bihe bikomeye, Mitsutsu yashatse no kugurisha moto n'ibindi kugira ngo arebe ko yavuza umuvandimwe we, kwa ko rwose yari yamujyanye mu bitaro bitandukanye ariko biranga. Amujyanye CHK, yamujyanye rwose Faisal, ariko bigenda byanga. Abaganga bamwitayeho rwose, abasirikare nuko ntako batageze. Mwumvishe ko Mitsutsu agiye ashimira abantu benshi bagiye batandukanye, ariko final nyine bwa nyuma birangiye byanze, uyu muvandimwe birangiye yitabye Imana. Njye rero ndumva nta kindi kintu narenza kuri iyi nkuru usibye kwihanganisha umuryango wa Mitsutsu, usibye kwihanganisha Mitsutsu, usibye rwose kwihanganisha abasitari bose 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 bagiye bafasha uyu muvandimwe wa Mitsutsu kugira ngo barebe yuko yakira, ariko bikarangira byanze. Rwose mureke tumuzi inyuma, mureke tumufate mu mugongo. Iyi ni inkuru y'akababaro. Mwagiye mubona amarira ya Mitsutsu, mwagiye mubona kabisa uburyo yagiye arira cyane ku mbuga nkoranyambaga, agira ati: "Rwose mu ntabara imeze nabi, ubukene buranyishe, umuvandimwe wanjye ararembye, ararwaye, amafaranga yaranciranye, ubu rwose nasigaye heru heru, channel ndimo ndayigurisha rwose, moto nayo nuko, ubu nta kintu nsigaranye." Ndetse rwose abasitari mwagiye mubona ko bagiye bamwumva, baraza baratabara, baramufasha, bamuha amafaranga, bagira gute, ariko nyine iyo Imana bishatse iba yabishatse. Birangiye iyo umuvandimwe wa Mitsutsu Desire yitahiye. Nta kundi rero, reka tumwifurize kuruhukira mu mahoro, agirire uko ridashira, kandi mureke dufate mu mugongo Kazungu Emmanuel ariwe Mitsutsu ndetse n'umuryango we, dukomeze tumwihanganishe muri bino bihe bikomeye. Cawu cawu Burundi bakunda, ndacyari mwe Nyabare Obedi kama kawaida, nayo ngiyi ni isoko y'amakuru wari uteze amatwi. Obi Time News.